urwego rw'igihugu rushinzwe imiyoborere Rwanda Governance Board rwashyizanze itangazo rijyanye n'igenzura ry'ibarizwa ry'amategeko n'amabwiriza agenga imiryango ishingiye ku myemerere. Urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB ku bufatanye n'izindi nzego za leta ruri mu gikorwa cyo kugenzura iyubahirizwa ry'amategeko n'amabwiriza agenga imiryango ishingiye ku myemerere. Bimwe mu bishingirwaho muri iri genzura harimo kureba ko urusengero rufite ibyangombwa byandikwa bitangwa na RGB, icyemezo cy'imikoranire n'akarere mu gihe afunguye ishami, kureba niba inyubako y'urusengero yujuje ibisabwa biteganywa n'amategeko agenga imiturire yaho riherereye, no kureba niba abayobozi bafite impamyabumenyi cyangwa impamyabushobozi mu byobokamana theology ku rwego ruhangarariye umuryango no ku rwego rw'umuryango rufite izindi rukuriye. Muri iri genzura aho bigaragara ko hari insengero n'imisigiti bitubahiriza ibiteganywa n'itegeko ndetse n'amabwiriza agenga imiryango ishimiye ku myemerere birahagarikwa. Inzego bireba zizakomeza gufatanya n'abayobozi b'amadini n'amatorero mu kubaka iterambere rirambye hubarizwa ibiteganywa n'amategeko n'amabwiriza agenga imiryango ishingiye ku myemerere ndetse no kugira imikorere n'inyubako byujuje ibisabwa n'amategeko nk'uko bigaragara aha muri iri tangazo. Kuri ubu Minaroke kandi yasohoye urutonde rw'amadini n'amatorero atemerewe gukora ku butaka bw'u Rwanda. Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu mu Rwanda ishyize hanze urutonde igaragaza ko hari amadini agomba guhagarikwa kuko atemewe n'amategeko kandi nta buzima gatozi afite. Nyuma y'igenzurwa ryakozwe na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ifatanyije n'Ikigo cy'Igihugu cy'Imiyoborere RGB ku nsengero, bikarangira zimwe zifunzwe burundu, izindi zigahabwa igihe ntarengwa cyo kuzuzuza ibisabwa, izindi ndetse zigasabirwa gusenywa zigakurwaho burundu. Muri izi nsengero kandi hagaragayemo abitwa abagorozi bakomeje kuri koroza cyane. Ibaruwa Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Musabyimana Jean Claude yandikiye abayobozi b'uturere n'abanyamabanga nshingwabikorwa batwo, yavuze ko yanditse abasaba guhagarika imiryango yose iri kuri uru rutonde n'ibikorwa by'imiryango byose ndetse n'indi miryango yose idafite ubuzima gatozi, no kuvuga ikora bitemewe n'amategeko aho yabikorera hirya no hino mu gihugu. Kuri urutonde ruriho imiryango isanga 40 rubimburiwe n'abagorozi ku isonga, Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ivuga ko bagomba guhagarika ibikorwa byabo burundu. Ni nyuma y'igihe gito umukuru w'igihugu Paul Kagame agaragaje ko hadutse ubutubuzi mu madini, aho abantu bitwikira ijambo ry'Imana bagacucura abaturage utwabo. Inkundura y'ifunga ry'insengero ni ikibazo gikomeje kutavugwaho rumwe n'abatari bake mu Rwanda, haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru bitandukanye. Ni mu gihe bamwe bagaragaza ko amatorero n'amadini ntacyo amariye abanyarwanda, kuko hari bamwe babigize ubucuruzi bagasahura abanyarwanda utwabo, ari naho umukuru w'igihugu yahereye avuga ko nta kajagari ashaka mu nsengero. Gusa nanone hari abandi bemeza ko mu gihe icyemezo cyo gukomeza kuzifunga gishyizwe mu bikorwa, hashobora kubaho ingeso mbi zitandukanye ikinyuranye n'ibyo Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu uretse gufunga insengero akaba hafashe icyemezo cyo guhagarika burundu amadini n'amatorero atagira ubuzima gatozi, hakibazwa abantu basengeraga muri ayo madini aho bazerekeza. Ari kugisubiza akaba ari uko bagomba kwerekeza mu madini yemeye mu rwego rwo kurinda ubuzima bwabo ko bwajya mu kaga. U Rwanda biherutse gutangaza ko rwafunze insengero zirenga 8,000 kubw'umutekano n'ituze by'abasengera, aho insengero zirenga 8,000 zimaze kubarurwa ko zamaze gufungwa mu Rwanda kuva mu kwezi gushize. Abategetsi bavuga ko zitubahirije amabwiriza y'ubuzima n'umutekano, arimo no kuba zidafite uburyo bwo kubuza amajwi kugera hanze y'urusengero buzwi nka soundproof. Ahanini ibi byakozwe ku nsengero ntoya zabo mu idini rya Pentecote hamwe n'imisigiti mikeya yo mu idini rya Isilamu. Abategetsi bavuga ko zimwe muri izo nsengero zakoreraga mu buvumo cyangwa ku nkengero z'imigezi. Umukozi wo muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yabwiye igitangazamakuru dushesha inkuru ko iki gikorwa cyo gufunga izi nsengero zitujuje ibisabwa kirimo gukorwa ku bufatanye bw'izi nzego zitandukanye zirimo urwego rw'igihugu rushinzwe imiyoborere RGB, inzego zibanze na polisi. Mu kiganiro n'itangazamakuru cya Leta n'igitangazamakuru cya Leta RBA, Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu w'u Rwanda Jean Claude Musabyimana yagize ati: "Ntabwo biri gukorwa kugira ngo bagire uwo babuza gusenga, ahubwo ni ukugira ngo umutekano wabo ndetse n'ituze ry'abasengera rikorwe neza." Minisitiri Musabyimana yavuze ko mu bisabwa nsengero harimo ko
nko kuba inzu yubatse yuzuye kuba ifite uburyo butuma amajwi ayivamo adasakuriza abantu batari mu rusengero kugira umurinda nkuba kugira ubwiherero no kuba irekura umwuka ukinjira kugeza ubu insengero zirenga 8000 nizo zimaze gufunga nguko bitangazwa n'urubuga rw'amakuru dukesha inkuru aho kandi amakuru agaragaza ko kuvugana n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere ruyoboye iki gikorwa cyo gufunga insengero zituje ibisabwa kugeza ubu bitari gukunda neza n'ubwo bwa mbere haba igikorwa kinini cyane cyo gufunga insengero kuva ku itegeko rijyanye no kugenzura ikwirakwira ryazo ryashyirwaho mu myaka 5 ishize ritegeka insengero gukora mu nyubako zitekanye ndetse rikabuza ikoreshwa ry'indanguramajwi zivuga cyane mu gihe cy'amateraniro rinategeka ababwiriza butumwa kuba bafite impamyabushobozi mu byobokamana bizwi nka teoloji mbere y'uko bafunguriza insengero ubwo iryo tegeko ryatangiraga gukurikizwa mu mwaka wa 2018 insengero zigera kuri 700 zarafunzwe icyo gihe perezida w'u Rwanda Paul Kagame yavuze ko igihugu kidakeneye inzu nyinshi zo gusengeramo ashimangira ko mubane munini wazo ubananye gusa n'ibihugu biteye imbere mu bukungu bifite amikoro yo gutuma zikomeza gukora Kagame uretse gutsindira manda ya kanenga perezida namajwi yaherejeje icyegeranyo cya 99% ategeka sosiyete nyarwanda igenzurwa mu buryo bukomeye aho abamunenga bavuga ko hari ubwisanzure buke bwo kuvuga icyo umuntu atekereza abategetsi bavuga ko barimo guhagurukira izo nsengero kuko zagize igihe cy'imyaka 5 cyo kugira ngo zuzuze ibisabwa cyangwa se mu kwitegura umukuru wa RGB usakitesi yasubiwemo n'ikinyamakuru The New Times kibogamiye kuri leta ahagira ati leta yafashe ingamba gukwirakwira ry'inzu zo gusengeramo turacyabona inzu izangiritse ndetse n'izidafite isuku Minisitiri Musabyimana we yavuze ko zimwe mu nsengero zafunzwe zirimo naho ugira ugasanga abantu barasengera mu buryo buhoraho ariko nta rusengero ruhari yatanze ingero z'abasengera ku misozi mu buvumo mu bitari n'ahandi avuga ko rimwe na rimwe hateze impanuka harenze 108 mu gihugu ndetse hakunda gushyira mu buzima bw'abantu mu kaga aho inzego z'umutekano zitakaza byinshi mu gutabara aba bahagiriye ibibazo mbore munini w'abanyarwanda ni abakristo ariko hari na benshi bakurikiza imigenzo gakondo insengero za Pentecoste akenshi ziyoborwa n'ababwiriza butumwa bafitemo impano baba bavuga ko bakora ibitangaza zariyongereye cyane mu bice byinshi byo muri Afrika mu myaka ya vuba ahashize zimwe n'insengero nini cyane buri cyumweru ziyobokwa n'abasenga babarirwa mu bihumbi ariko izindi n'inzu ntoya cyane zubakwa nta rushya rwerekana ko ari byo zikorerwamo ibi bikaba byarahagurukiwe mu Rwanda ndetse bakagaragaza ko ari ingaruka mbi byakomeje kugenda bigira akaba ariyo mpamvu zigomba kuba zafungwa kuri ubu kandi Kiriziya ya Gatulika nayo hari insengero nyinshi zimwe na zimwe mu gihugu zafunzwe zayo aho bagaragaza ko ibi bigomba gutekerezwaho kabiri ndetse kandi misigiti itandukanye mu gihugu yarafunzwe nkuko byagiye bishyirwa ahagaragara kuri ubu u Rwanda rukaba rwiteguye gukora ibishoboka byose kugira ngo iki kibazo kibe cyahagurukirwa ndetse kibe cyabonerwa umuti nkuko ubuyobozi bwa RGB Minaroc ndetse n'izindi nzego zitandukanye zifite mu nshingano ibijyanye n'imiyoborere ndetse n'imyemerere ya Rwanda ibitangazamakuru hirya no hino ku isi byatunguwe n'uburyo u Rwanda rukomeje kwitwara ku bijyanye n'imyemerere ndetse n'insengero aho kandi ibitangazamakuru bivuga ko bishobora kuba biri kubangamira amategeko ngenga muntu ku bijyanye n'imyemerere ndetse n'ubwisanzure ku gusenga Kuri ubu leta y'u Rwanda yagaritse insengero n'imiryango ishingiye ku myemerere irenga 40 aho kandi mu ntara y'amajyaruguru hasotse inkuru ivuga ko insengero 55 zigiye gusenywa mu ntara y'amajyaruguru kuko zitujuje ibisabwa Kuri ubu leta y'u Rwanda yahagaritse insengero n'imiryango 43 y'amasengesho mu gikorwa kigamije gukomeza kugenzura niba insengero zujuje ibisabwa birimo n'ingamba z'isuku amakuru avuga ko insengero zigira hafi ku 8000 zimaze gufungwa zisabwa kuzuza ibyangombwa by'imikorere izi 43 zo zahagaritswe kuko zidafite ubuzima gatozi ni gahunda zatangiye kuri tariki 28 nyakanga z'ukwezi kwa 7 nyine uyobowe n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB rufatanyije na polisi na ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu kuva icyo gihe ubu nibwo bwa mbere habayeho guhagarika imiryango ishingiye ku myemerere itangazo rya ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu rivuga ko yahagaritswe yashingiye ku barurwa rya RGB yo kwitariki kwibarura yo kwitariki 22 kanama igaragaza urutonde rw'imiryango idafite ubuzima gatozi cyangwa personality juridique
iyo miryango n'amatorero yakoraga mu turere 18 muri 33 twose hamwe tugize u Rwanda bitemewe n'amategeko. Urutonde rw'iyo miryango hariho imwe izwi ko yagiye ishibuka ku matorero ya Kristo asanzwe yemewe n'amategeko mu Rwanda, kaba n'indi itarizwi henshi. Umugore wo mu karere ka Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda usengera mu bagorozi utifuje ku izina rye ritangazwa yabwiye igitangazamakuru BBC gahuza miryango dusheshe inkuru ko guhagarikwa kwabo ntacyo bihinduye ku myemerere no gusenga kwe. Ati "Mwisi turacumbitse, Yesu yaratubwiye ko tutazarangiza imidugudu yose ataraza." Jean Pierre Habagusenga wo mu karere ka Ruhango mu majyepfo y'u Rwanda nawe n'umugorozi avuga ko abimaze mu myaka 13 akaba ari umubwiriza butumwa yabwiye BBC ko icyemezo cya leta kitamuhungabanyije. Yongera ati "Gusa haranditse ngo nibabirukana kuri uyu umusozi muzahungire ku wundi." Avuga ko itorero ryo mu rugo rishoboka aho ushobora kujya usengana n'umugore wawe n'abana n'umukozi. Abagusenga avuga ko guhagarikwa kw'abagorozi bitamuhangayikishije kuko tudafite gakondo mwisi, gakondo yacu ngo iri mu ijuru. Bidungabanyije ukwizera kwacu kwaba kubatse kubako kubukongoma by'isi, ukwizera kwacu kubatse ku rutare ari rwo Yesu Kristo. Mu Rwanda bamwe mu banyamadini banenze igikorwa cya leta cyo gufunga insengero ivuga ko zitujuje ibisabwa. Ku mbuga nkoranyambaga ihagarikwa ryayo ryakiriwe mu buryo butandukanye ku rubuga rwa X, Emmanuel Nzeyimana yashimye icyo cyemezo ati "Murakoze leta nziza irebera abaturage bayo ibyiza. Akajagari mu nsengero kari gakabije, ibaze ko hari aho basengeraga mu gitondo basoza hakaba akabiri basoza akaba basenga bwa kabiri." Wanditse ko yitwa Ernest yatangaje ko urugarwa yesiko hari byiza mu gufasha abaturage kugira ngo badakomeza kuriganwa ati "Ariko abagorozi n'itorero rifasha abaturage haba mu myumvire ritabaka amafaranga rigira abantu bari smart bajijutse bafite imyumvire mizima rigifite urubyiruko rutishwe n'ibiyobyabwenge ubona bafite hazaza murabe mu kepe." Iyi nkubiri y'isuzuma ry'insengero niyo ya mbere ifunzwemo nyinshi cyane kuva itegeko rijyanye no kugenzura ikwirakwira ryazo ryashyirwaho mu myaka 5 ishize. Ritegeka insengero gukorera mu nyubako zitekanye ndetse rikabuza ikoreshwa ry'indangururamajwi zivuga cyane mu gihe cy'amateraniro. Rinategeka ababwiriza butumwa kuba bafite impamyabushobozi mu by'iyobokamana theology mbere y'uko bafungura urusengero. Ubwo iryo tegeko ryatangiraga gukwirakwizwa mu mwaka w'imbere 18 insengero zigera kuri 700 zarafunzwe. Abategetsi bavuga ko barimo gukurikira barimo guhagurukira izo nsengero kuko zagize igihe cy'imyaka 5 cyo kugira ngo zuzuze ibisabwa. Buri kimwe gishize mu muhango wo kwakira indahiro z'abadepite, Perezida w'Urwanda Paul Kagame yashyigikiye ifungwa ryazo. Avuga ko aya makanisa insengero amwe yagiye kugira ngo abantu bakemure abantu bakamure na duke abantu bafite bibonere umutungo wabo. Perezida Kagame yatanze igitekerezo ko abadepite ko niba ngombwa hari insengero zashyirwaho umusoro. Kagame uherutse gutsindira manda ya 4 nka perezida n'amajwi 99%. Bamunenga bavuga ko ategeka sosiyete nyarwanda igenzurwa mu buryo bukomeye ari ubwisanzure buke bwo kuvuga icyo umuntu atekereza. Akandi insengero nyinshi zikomeje kuba zafungwa aho kandi hari andi makuru yagiye hanze ko ubuyobozi bw'intara y'amajyaruguru bwagaragaje ko hari insengero 55 ziri hirya no hino mu turere dutandukanye tuyigize zigomba gusenywa kubera ko zitujuje ibisabwa. Ni urutonde rugaragaraho insengero 55 zo mu turere dutanu tw'intara y'amajyaruguru ndetse rukaba ruriho insengero zo mu madini anyuranye nubwo nyinshi arizo ari z'itorero rya ADPR. Insengero z'itorero rya ADPR ziri mu zigomba gusenywa zigera kuri 17. Angilikani ifitemo insengero 7. Abadivantiste b'umunsi wa 7 bakagiramo insengero 6. Kiriziya Gatulika 2. Itorero rya Methodiste Libre rifitemo insengero 6 n'andi madini anyuranye. Nko mu karere ka Burera bigaragara ko insengero zigomba gusenywa ari 8. Rindo habaru insengero 39 zigomba gusenywa. Muri gicumbi insengero 6 mu gihe Musanze ari insengero 5. Mu bugenzuzi bwakozwe mu ntara y'Amajyaruguru bwasize insengero 1,553 zifunzwe kubera ko zituzuza ibisabwa, ari nabwo bwa nyuma hagaragajwe urutonde rw'izagombaga gusenywa burundu.
zimwe mu mpamvu zagaragazwe zishobora gutuma izo nsengero zisenwa harimo kuba urusengero ruri mu baturage ku nyubako yubatswe itujuje ubuziranenge ku nyubako y'urusengero ishaje nta muhanda ugira aho iri ruri kuba urusengero rudafite ubwiherero kuba ruri mu manegeka n'ibindi bamwe mu bahagarariye insengero zigomba gusenywa bagaragaje koko bamaze kubimenyeshwa nubwo basanga igisubizo bitari ukubasenyira burundu umuyobozi w'itorero Hore Buhori Church mu karere ka Gicumbi mukamwiza Costas yavuze ko ubuyobozi butari bukwiye kubasenyera kuko ibyo bari basabwe bari batangiye kubyubariza ati njyewe nari ndujuje vuba kiriya gihe cya mbere cyo gufunga insengero ibyo nasabwaga nari nabikoze ejo bundi banyandika ibaruwa bambwira ko rufunzwe banambwira ko ibyo ngomba gukora yongeye ati bambwiye ko nshaka ikigega cy'amazi gutera ubusitani nanjye numvaga rwose ndi gushaka abaterankunga ngo twubake urusengero rwiza nyuma nibwo bambwiye ngo ni mu manegeka kandi ahantu rwubatse hafi abatuye abaturage yagaragaje ko kuri we yumva hadasenwa kubera ko hari abantu bahabuhukiye imitima kandi ko rwubatswe hashobora kuba hanakorerwa ibindi bikorwa ati ndatuje ntegereje icyo Imana izakora njye numvaga batarusenya cyane ko twari twarujuje vuba mu kifuzo cyanjye numvaga hatasenwa kuko twatanze imbaraga twubaka zirimo n'amafaranga ntabwo nibaza ko aya maboko yateshwa agaciro ubuyobozi bwagaragaje ko urwo rusengero rufite inyubako rusa inyubako y'urusengero ntoya ikaba itanujuje ubuziranenge yubatse ahantu mu manegeka kandi yagiranya n'ingo ndetse nigira n'uburyo bwo gukumira urusaku uhagarariye urusengero rwa Eber Imano rwo mu karere ka Musanze mu murenge wa Kinigi na magaze Ronaldi yemeje koko babwiwe ko basenyewe basenyirwa ati gusenyirwa byo nibyo kuko niko babivuze wiriya urusengero rwacu rwari urw'ibiti none naruvuguruza ubuyobozi gute navuguruza ubuyobozi gute niba bwarabyemeje nk'ibyo abaturage tudujuje tukumva twabikora navuganye n'abayobozi banjye bambwira ko bazampa igisubizo cyanyuma niba twakubakisha amatafari kandi yo yazanwe n'igihe gito twaba turangije kubaka twari rwa Faustin uhagarariye urusengero rwa ADPR mahoko rwo mu karere ka Rulindo narwo rugomba gusenwa ngo kuko rwegereye umugezi wayanze yagaragaje ko byinshi bari basabwe bagaragaje ko bagerageje kubyubahiriza uretse icyo kuvuga ko begereye umugezi ati nta kintu kindi batubwiye kuko ibyo twari twasabwe twagerageje kubyubahiriza baza kuvuga ko ikibazo ari uko urwo rusengero ruri mu ntambwe 19 uvuye ku mugezi rero ko nta kindi batubwiye ariko twaje kubona bashyizeho ko rugomba gusenwa yagaragaje ko mu gihe urwo rusengero rwabarusenwe ubuyobozi bw'itorero rya ADPR aribwo bwagena uko abarusengeramo bazajya basenga ndetse ngo bikaba byatekerezwaho ukundi n'uburyo ibindi bishobora kuba byaba byakorwa mu nsengero zagiye zigaragazwa harimo urusengero rwa Kiriziya narwo ruri mu zigomba gusenwa aho ruherereye muri Rulindo naho kandi hagaragaje urusengero rwa AR mu murenge wa Buyoga rwagaragajwe ko rukwiye gusenywa kuko rushaje kandi rukaba ari rutoya nkuko byagaragaje zimwe mu nsengero za DPR nazo zigomba gusenywa kuko zishaje cyane kandi zitujuje ibisabwa biturutse ku kuba ngo zishobora guteza akaga ku buzima bw'abazisengeramo nk'uko byagiye bigaragazwa ndetse bakavuga ko hakwiye gukorwa amavugura ku nsengero zimwe na zimwe ndetse n'izitemewe zikaba zatangira guhagarikwa ibi bikaba bitekezweho cyane ndetse n'abazisengeramo bakavuga ko hakabaye hagira ikindi gikorwa gikorwa ku bijyanye no gukora kuri izi nsengero ku buryo abazisengeramo bakomeza gusenga kuko zabohoye benshi kandi byagize umumaro kuri benshi bakavuga ko mu by'ukuri bitakabaye bigenda gutya ndetse insengero nk'izi ngizi zakabaye zitabwaho hari urutonde rwa gihanze rw'insengero zagiye zisenwa mu gihugu ndetse abenshi bakavuga ko mu by'ukuri hari zimwe zakabaye zarabanje gutekerezwaho kabiri kuko bavuga ko hari byinshi byakabaye bigirwa kuri izi nsengero kugira ngo zibashe kuba zakomeza gusengerwamo
Chimerero mwese mwabanye natwe muri zingoro za makuru nibiganiro aho twagaruka kuri byinshi bitandukanye bikomeje kugenda bigarukaho kubijyanye n'imyemerere ndetse no gusenga aho benshi bagiye bagaragaza ko bafite ibitekerezo bigiye bitandukanye abenshi bagashyigikira ifungwa ry'insengero zitujuje ibisabwa abandi bakavuga ko hari gutegerezwa hakagira igikorwa ndetse guverinoma yigatangaza ko yari yaratanze imyaka irenga 5 yose yo kugira ngo habi hafashwe ingamba zijyanye nabyo ariko abenshi bakaba barabyirengagije ndetse abenshi bakaba bakomeje kubikoresha mu buryo bwo kwishakira indonke aho bahombyaga igihugu ndetse n'abaturage muri rusange.